Oh,
Haleluya. Guhimbaza ndabizi ikintu byankoreye. Nk'ukuntu ushobora kuvuga ngo biriya bintu nakoze zi ikintu byankoreye sinzabisubira, ariko njye ndavuga ngo guhimbaza zi ikintu byankoreye niyo mpamvu mbikora buri munsi. Haleluya, haleluya, haleluya. Alfa, uzi guhimbaza.
nikigo aho twiga bibiliya kigo dufitiye kwa dukurema bigishwa Yesu yavuze ngo ni uko mugende muhindure abantu bose imahanga yose abigishwa so iyo PCC Bible Communication Center dutoza abakristo bavuze ubwa kabiri kuba abigishwa kuko rwose Imana ngo yaduhamagaye kugira ngo tuje kubwiriza abantu amabakizwe amabirangire Imana irashaka yuko duhinduka abigishwa disciple haleluya so rero James hamwe na Sandra na Mboni Sandra rwose Imana ibahe umugisha abo ngabo nibo turi kumwe so rero nibo bantumiye kugira ngo tuze tubane tubana buri munsi ndumva kwa mbere kwa kabiri kwa gatatu kugeza kwa kane rero tubane tukiga isanzwe so ikindi ndumva sengera Restoration Church paruwasi ya Masoro niho nsengera niho mbarizwa rwose rero ndumva ari ibyo reka tuje mu ijambo ry'Imana twihuse bambaye imota mirongo itatu umwuka wera nshoboza haleluya bwira mugenzi wawe ngo from shame to glory ubaze ngo uri muri glory uri muri shame ariyo n'ibindi ni shame ariyo n'ibindi ni glory ese shame ko ntawe umubaza neza umubaze rwose so reka tuje mu ijambo ry'Imana turasoma itangiriro igice cya gatatu umurongo wa karindwi kugeza ku murongo turasoma igice cya gatatu umurongo wa karindwi n'umurongo wa makumyabiri na rimwe gusa reka dusome mu izina rya Yesu sinzi niba hari umuntu afite bibiliya ya kinyarwanda yuko bambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini biremera ibicocero bumva imiringi y'Uwiteka Imana makumyabiri na rimwe Uwiteka Imana irema Adamu n'umugore we imyambaro y'impu Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika Uwiteka Imana iravuga iti From shame to glory sinze ko namanuka ndakumva Imana ibashyira mu itongo rya Edeni ibaha ibyo kurya ibaha aho guhinga ibaha n'amategeko yababwira ngo ibi ngibi byose muzabigireho ariko kiriya giti muzakigeho hama efafata icyama arakijya ashyira umugabo we nawe ararya bose bararya wa mugani bakora icyaha bamaze gukora icyaha wa mugani umurongo wa karindwi baravuga ngo amaso y'imitima yabo aragweza bamenya yuko bambaye ubusa ngo bafata ku ibabi yesu bafata badoda ibibabi by'imiti amen bari badoze cyangwa bafashe ku bibabi by'imiti kubera bari bamaze kubona yuko bambaye ubusa bari bamaze kubona bari bamaze kugira isoni bari bamaze kuba inshema Yesu ashimwe cyane haleluya Adamu na Eva bamaze kurya cyangwa Imana yababujije bagira isoni bamaze kugira isoni bafata kurya amababi baratota ba muganga bakumva urubyiruko ikintu bituma tuba mu isoni bituma tuba mu buzima buri shameful ni icyaha haleluya icyaha umwandikira kiragapfa kirakabura umwana kirakara haleluya icyaha nicyo gituma wambara isoni icyaha sinzi ko mbyara yashikiriye mu ishize wa mugani mukagwa mu cyaha cya wumva isoni cya wumva umukristo nyawe iyo acumuye yumva isoni yumva hari ubwo mwiyumva
Amen. So really, icyaha rubyiruko, icyaha kitwinjiza mu isoni. Satan.
kugushuka uyu munsi kukubesha ngo ukora iki ukagikora ariko iyo ugikoze ubamo wamaze kuba umuja we yesu ashimwe cyane iyo uguye mu cyaha uba wamaze gufatwa niyo mpamvu mukundwa rubyiruko hari ibyaha bibi tutarakora hari ubusambanyi tutaragwamo hari ubusinzi bibi tutaragwamo ariko ndakubwira ngo umunsi wagerageje uzahita ufatwa yesu ashimwe cyane uzahita ufatwa rwose umuntu yatangiye kunywa inzoga kubanywa inzoga cyangwa mu bintu by'ubusambanyi babikoze rimwe gusa batangiye bagateka tugerageza ariko bahita bafatwa rero hari ubuzima buri shepfu tubamo ukibaza warafashwe warakamatitse wa mugani uri mu biganza by'umwasi aragutwara uko ashaka arakuyobora muri icyo cyaha ukabona umuntu arashaka guhemba ikintu arashaka kuva muri iki cyaha ariko uri under the power of the devil yesu ashimwe cyane satani niwe yari inyuma y'inzoga ndakunda yesu aravuga ngo musenge gutya ngo ntutujyane mu bitosha nabi ngo dukize wa muntu wari iyo uguye mu bitosha nabi iyo uguye cyane igikurikira ni iki ni uko uva imbata y'icyo cyane amasatani yesu ndashima imana yuko ntabwo yavuze ngo musenge ngo ntutujyane gusa mu bitosha nabi cyangwa ntituguye mu cyaha gusa yaravuze ngo musenge ngo imana ibakize wa muntu haleluya kuko birashoboka yuko wagwa mu moshi yesu ashimwe cyane hari umuntu uri kumwe birashoboka yuko wagwa mu moshi ariko kuri iryo sengesho harimo yaravuze ati ngo musenge ngo bakize wa muntu waguye mu cyaha waguye ukabimbata yayo hariyo opushoni y'uko wakivamo hariyo opushoni y'uko imana yagukiza wa muntu yesu ashimwe cyane rwose ubuzima buri shepfu ntabwo ari icyaha gusa ni na satani inyuma yacu cyangwa inyuma y'ubuzima bwacu rwose from shame to glory ibi ngibi ntabwo bireba icyaha gusa bireba ubuzima bwose from shame to glory bireba domine z'ubuzima bwacu bwose hari ibintu satani afashe ubuzima bwawe umuryango wawe akazi kawe urushako rwawe abana bawe hari ibyo afashe ariko ashima imana yuko yavuze ngo udukize wa mubi haleluya udukize wa mubi tuve mu kuba shepfu tuve mu buzima bw'isoni twinjire mu buzima bw'ubwiza mbese amen haleluya rero ngo amaso yabo bombi arahweza bamenye yuko bagize ikibambaye ubusa badoda ibibabi by'imitini bakundura two turavuga ngo from shame to glory iyo glory tuvuga ni imana abantu uyu munsi two turadoda ibibabi by'imitini waguye mu isoni nta kazi ufite it's a shame somehow zishyemo nta mugore agenda muri iyi minsi kuko ndasenga ngo imana ifashe turebere na eva haleluya ariko turimo turareba ibintu by'imiti we create our own glory yesu ashimwe cyane we create our own world turavuga ngo from shame to glory ariko iyo glory tuvuga ni imana so rero abantu two turakreya two turarema ubwiza twe ko
ntabwo ariko ibyo byose ni byo yikoreye yarabitoze yarabindi yarabifatanyije arafatanya arafatanya arakanga abantu hariya muri ubushiti ukabona umuntu yikoreye ati izo ntabwo ariko aradoda ibintu ariko arafatanya ntabwo ari iby'Imana ugashaka Imana mu bintu ariko arakora ntayirimo n'ibibabi yafatanyije ugashaka urushaka ukumva ikindi gihe cyawe cyo gushaka ugatereta ugasanga ahantu hose waza hano muri Joy of Celebration bafite agakobwa kari uganira wagenda ahangaha ugahita gutanga kuri Foursquare ukaba ufite akandi gakobwa wajya restoration nawe ukaba ufite mbese ku ishuri mu kazi bikwita abakobwa tuko turadoda ibintu umurimo w'Imana nawe ugasanga ni uko nyine tuko turadoda ariko turavuga ngo from shame to glory glory of God not our own glory mu kuririmba reka kudoda mu kuvuga ubutumwa reka kudoda reka gufata ibibari ushaka kugira ngo ukange abantu ibintu ugasanga byose ni mekanike shaka Imana kuko Imana njyewe ntacyo nshoboye sinzi kuvuga wa mugani nkajya nigira gusa ngo sinzi kuvuga bose avuga ati Imana njyewe ariko mbere ntabwo yari abizi ko atazi kuvuga ariko in the presence of God niho yabonye intege nke ze aravuga ati Imana njye ko ntazi kuvuga uriya mugabo nzababwira iki Imana imuremera imukururira mukuru we Aroni barasha abakobwa rero rubyiruko tureke kudoda wa mugani n'ibintu by'imiti murongo wa 20 aravuga ngo Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro haleluya ngo imuremera n'umugore we imyambaro irayibambika amen haleluya kasubire ku murongo wa karindwi amaso yabo arahweza bamenye yuko bambaye ubusa badoda ibi babibyimiti Uwiteka Imana iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu irayibambika amen Imana ituremeye ibintu iguhaye umugore uvuye kuri yo sashimira twakire iguhaye akazi kayo kavuye kuri yo atari bya bibaye ako kazi kaba akazi keza kaba akazi kari mu bwiza bw'Imana iguhaye umurimo wayo ikabikora yonyine ese shimwe cyane biba byiza iyo ukubwiza umukozi w'Imana uririmba hano atari ibintu byo kudodadoda biba biriki iyo ucuranze piyano hariya uri hehe bakundwa esashe ngo iremera Adamu n'umugore we imyambaro y'impu bo ntibari bazi yuko hari imyambaro y'impu bari bazi yuko hari n'ibyo biba bigusa bihari reka ngo ndakubwize ukuri hari ibintu utarabona hari imyenda y'impu Imana ishaka kukwambika hari icyubahiro cy'Imana ishaka kukwambika
abigishwa ba Yesu baramubaza ngo barambwira ngo turashaka ko jewe na Yohana na babavukana ngo tuzicare mu buryo bwawe uyundi nawe yicare mu moso bwawe ubwami bw'Imana muri twebwe Imana irazi yuko turakeneye we need to be great you have to be great ariko don't create your greatness reka kwiremera gukomera kwawe reka kwiremera gushobora kwawe Imana nitanga gukomera nitanga icyubahiro rwose Yesu ashimwe cyane so reka dusenge uhaguruke rwose iki kintu tugisengere rwose tugisengere ugisengere ureke kwiremera ibintu Imana ifite imyenda y'imu rwose ifite ubwiza ifite amavuta reka kwiremera amavuta reka kwiremera rwose Ika dusenge haguruka rwose Mana turi imbere yawe Yesu turi imbere yawe Mana turi imbere yawe Mana turi imbere yawe Tuyambuye imyenda y'ibibabi n'izina rya Yesu Kristo Nazareti Mana ndasenga Mana ndasenga Mana turasenga Mana turasenga Mana turagusaba Mwami uturemere uturemere imyenda yawe uturemere icyubahiro cyawe n'izina rya Yesu Kristo Nazareti uturemere ubwiza bwawe Mana, gukomera ngo n'ibiva yawe iburyo n'ibumoso gukomera bivi wawe mwami ndasenga ngo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti yawe n'urubyiruko mwami Mana nzima turasenga ngo utugireye neza twambura imyenda yacu twiremeye yawe utwambure ibyacu twiremeye utwambure utwambure twiyambuye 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 raba shekerebo twiyambuye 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 n'izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti twiyambuye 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 ndiyambuye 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 ubwenge bwanjye ndiyambuye ndiyambuye ikintu cyose cyanjye ndashaka ibyawe ndashaka ibyawe mwami ibyawe ngo nibyo mwami Mana nzima ntagahinda mwami Mana ngo umugisha utanga mwami ubwiza utanga mwami ntagahinda yawe Yesu Kristo ubikurikiza Mana turasenga Mana turasenga Mana ndasenga Mana ndasenga reka ukomeye muzaguha umugisha uheze uhe umugisha reka dusabe umushumba waje gusengera rwose igisa n'icyaha ngo turi hano rero nta muntu washobora gutsinda icyaha ku bwe ahubwo tubishobozwa na Kristo uduha imbaraga uzamura ibiganza byawe mwami Imana ikomeye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turagushimye turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro abana bawe ubwoko bwawe turi imbere yawe tuzi kugira neza kandi ukora imirimo ikomeye niyo mpamvu mwami Imana ikomeye turasaba imbaraga z'Imana turasaba imbaraga z'Imana uru rubyiruko ruhura na byinshi bibavuna bibagora
nyeganyeza mu rugendo rwabo ariko niwe utanga imbaraga mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti baha imbaraga zo kunesha icyaha baha imbaraga zo kunesha intege nke mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti reka amazina yawe uhereye uyu munsi uyandukure mu gitabo cy'abarimbuka uyandike mu gitabo cy'abahaye ubugingo buhoraho wemere ukuboko kwiza kw'Imana kwe ku buzima bwabo wemere imbaraga z'Imana ziwe ku buzima bwabo ubakure mu gukorwa n'isoni izari isoni ku buzima bwabo mu izina rya Yesu uzihinduremo icyubahiro reka icyubahiro cy'Imana kibagote reka imbaraga z'Imana zibane nabo reka amaso yabo aweze bashobore kumenya igikwiye bagene nk'uko bikwiye bayoborwe n'imbaraga z'umwuka wera ijambo tubwira abamirwa n'umwuka w'Imana abo ni bo bana b'Imana nasaba imbaraga z'umwuka wera zimanukire kuburobora ubuzima bwabo zimanukire kuyobora ubuzima bwabo urugendo rwabo rw'agakiza ukomeze ubane nabo ukomeze ubiyereke ubambike imbaraga batsindishirize mu izina rya Yesu Kristo bahe guhitamo neza amahitamo yabo ubashe kubayobora mu mahitamo izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti mana utsinda amaraga mutima yabo kugira ngo bayoborwe nawe ijambo ryatubwira mu baromo 8:14 abo bayoborwa n'umwuka w'imana abo ni bo bana b'imana reka umwuka w'imana bayobore reka imbaraga z'imana zibabeho reka ubwiza bw'ijuru byose byo ku buzima bwabo biyereke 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 kuko kuvuye kubatsindishirize imbaraga z'imana zibatsindishirize kubaho ku ijuru kube muri bo izina ry'uwiteka rihabwa icyubahiro mwami mana ikomeye turagushimiye turaguhimbaje kukugize neza uyu munsi ukora ibidasanzwe mu buzima bwabo uyu munsi uhindura amateka y'ubuzima bwabo uyu munsi uriyereke uyu munsi wagenerewe uyu munsi ubambike imbaraga uyu munsi ubatsindishirize uyu munsi mu izina rya Yesu ubahe izina rishya ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti bagende nk'abacunguwe bagende nk'uko kubw'imana mu izina rya Yesu Kristo mana turagushimiye tubahe icyubahiro kukugize neza igahunda yose uko ikomeje ukomeze uyobore ukomeze ubane natwe uhe umugisha buri muntu wese uri hano n'abadukurikira online bahe umugisha mu izina rya Yesu urakoze mwuka wera ntabwo icyubahiro uhere no kugeza iteka ryose mu izina rya Yesu amen ikomere imana amashyi menshi Thank you.
ituro ryo ryitwa iyowe n'umushumba witwa Pastor Innocent Rusinga na turi kumwe nawe na mama Pastor banamije bahereza umugisha.
Ikintu nshaka kuvuga ni uko abantu uko bakora ibyaha babaza umutima w'Imana. Uko bakora ibyaha batuma Imana yicuza igituma yabaremye. Umujinya wakitwa abantu bonyine ukagera no ku nyamaswa no kubikururuka no kubimera. Amen. Imana tuyitera agahinda. Mubayitera agahinda.